shitani umwanzi wacu yari yatujyanye, Yesu arayiganza, shitani umwanzi wacu. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Ngwino Roho Mutagatifu usanganye imitima y'abakwemera bagukunde, wohereze roho wawe byose bishya, n'isi izabone guhinduka. Dusabe. Mana myinshi yakwemera Roho Mutagatifu, turagusaba kubwirizwa nawe, gukunda ibitunganye no kunogerwa nawe iteka, ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Amina. Isengesho ryo kwicuza ibyaha. Nyagasani, ibyaha nakugiriye byose ndabyanze, kuko binteranya nawe, bikadutandukanya, ariho ntunze ukandengera iteka, kandi abyangira ko byicishije Yesu Kristo umwana wawe ukunda. Dawe ubingize, sinshaka kubisubira, ndashaka kuba uwawe. Amina. Mana yanjye, ndemera yuko uri hano ndeba, ndagusenga ngukunze rwose, ndagushimira yuko wandemye ukancuguza umwana wawe ukunda ukangira umukristu. Ndagushimira ine muhoro umpa, nuko wandinze muri iri joro. Nyagasani, bwira wanjye n'umubiri wanjye ndakwihaye, ibyo ndi butekereze, ndi buvuge, ndi bukore, n'ibiri bumbabaze muri uyu munsi byose ndabiguhaye, bisangije ibyabaje Yesu Kristo umwami wacu, ngira ngo nkubahe nanga ibyaha. Ntabwo nshaka kugucumuraho uyu munsi, ariko nagira inema yawe. Iki gitondo cy'umugisha turagushimye uhoraho Mana yacu, tugushimiye buryo ki wongereye uyu munsi mu kubaho kwacu, tugushimiye ko wabanye natwe muri iri joro bukabutandukanye turi amahoro. Turakwinginze ngo ugendane natwe mu kazi dukora uyu munsi, turakwinginze kugira ngo ugendane natwe mu mirimo yose tubamo, kandi udufashe Nyagasani, uduhe umugisha muri byose, uduhe umugisha mu byo dukora, kandi uhe umugisha imirimo yacu y'amaboko, uduhe ibidutunga biduhagije, kandi ubihe umugisha wawe. Ubwo buragoroba tukikwibuka kandi turi amahoro mwami, utwibutse kuvuga izina ryawe. Ngaho komeza kubana natwe tubisabye mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amina. Mubyeyi abasabire, dusabire n'abataguhungiraho, cyane cyane abatoteza kiliziya yawe, ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu.